saga 30% ari abantu baba bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byose rero ni ibintu byo kugenda mushimirwa cyane. Imana ikomeze kugenda ibasubiriza aho mukura. Iyo muturebye natwe niho tugenda dukura inyungu zigiye zitandukanye. Sasa rero abadukunda rero mwese, mwikande subscribe ubundi mukomeze muwane n'ibiganiro by'uburyo hano ku Isumo TV. Amaro y'Imana yarakomeze abane nawe wahisemo Isumo TV.